Reka mbasangize igitekerezo kigufi cyane, ntabwo ari cyanjye ariko nakivanye kuri WhatsApp y'abantu, groupe WhatsApp bavuga ururimi rw'Ispanish, Espagnol. Kuri urwo rubuga titre iravuga ngo "El viaje es muy corto". Mu Kinyarwanda ni ngo urugendo ni rugufi cyane. Amagambo babwira ntabwo ari ayanjye, ni uko nabivanye kuri uru rubuga, nifuza kuyabasangiza ariko mu Kinyarwanda. Urugendo ni rugufi cyane. Umukecuru yinjiye muri bisi afata icyicaro cye. Kuri stop ikurikira, inkumi ikomeye ifite imbaraga nyinshi kandi ifite umunabi yarinjiye yicara mu buryo buvundanye iruhande rw'umukecuru, inamukubita ibikapu byayo byinshi yari yinjiranye. Ibonye ko umukecuru yicecekeye, ko yaruciye akarumira, iyo nkumi yamubajije impamvu atitotombye ubwo iyo nkumi yamukubitaga ibikapu. Umukecuru yashubije amwenyura ati: "Oya, si ngombwa kutagira ikinyabupfura cyangwa gutongana dupfa ikintu kidafite akamaro, kandi urugendo rwanjye ndi kumwe nawe ari rugufi cyane, kuko njye ndaviramo ahakurikira." Mu yandi magambo, ndaviramo kuri stop, bus stop ikurikira. Iki gisubizo gikwiriye kwandikwa mu nyuguti za zahabu: ntukeneye kujya impaka ku kintu kidafite akamaro namba, kuko urugendo dufatanije ari rugufi cyane. Buri wese muri twe agomba gusobanukirwa ko igihe cyacu kuri iyi si ni kigufi cyane, ko kukizanamo umwijima, intambara, intonganya, ishyari ridafite akamaro, kutababarira abandi, kutanyurwa n'imyitwarire ikojeje isoni ihoraho ni uguta igihe mu buryo buteye isoni, ni ugutakaza imbaraga. Niba hari umuntu ukumennye umutima, iturize, kuko urugendo ni rugufi cyane. Niba hari umuntu uguhemukiye, ukuriganije, uguteye ubwoba cyangwa ugusebeje, iturize umubabarire, kuko urugendo ni rugufi cyane. Niba hari umuntu ugutukiye ubusa nta mpamvu, iturize umere nk'utamwumvise, kuko urugendo ni rugufi cyane. Niba umuturanyi hari igitekerezo kitagushimishije yanditse ku rubuga, kuri za WhatsApp, kuri za internet, kuri za Facebook n'ahandi, iturize use n'utabisomye, umubabarire, kuko urugendo ni rugufi cyane. Icyo ari cyo cyose cy'ingorane muntu yaba aduteje, tujye twibuka ko urugendo rwacu turi kumwe nawe ari rugufi cyane. Nta n'umwe uzi igihe uru rugendo ruzamara, nta n'umwe uzi igihe azaruhagarikira, kuko urugendo rwacu turi kumwe ni rugufi cyane. Ahubwo reka dushimire inshuti n'umuryango, reka twubahane, tugire neza kandi tubabarirane. Reka tubeho twuzuwemo no gushimira no kunezerwa, kuko nyuma y'ibi byose urugendo rwacu twese hamwe ari rugufi cyane. Nkwifurije urugendo rwiza kuri iyi si, kandi imigambi yawe izasohozwe, intsinzi yawe ibe intsinzi nyayo, kandi ugire ibyishimo byuzuye. Kandi nushaka gutembera, wenda tukagira aho duhurira, nzashimishwa no kugusuhuza no kuguhobera. Buri gihe ujye umwenyura, kuko urugendo ari rugufi cyane. Nk'uko nababwiye, njye nitwa Dr James Mavubi. Iki ntabwo ari njye wabyanditse, nabivanye ku rubuga. Byanditswe mu rurimi rw'Igisipanishi. Nagira ngo mbibasangize mu Kinyarwanda, kuko nabonye hari mu nyigisho nyinshi zadufasha. Mugire Imana, mugire n'abantu. Murakoze, murabeho.